Acting Rwanda. Wakunda inyuma y'iyo situation yabaye. Iyi situation. Nuko kuryamana kwabaye hagati yacu. Mwaryamanye mudakundana. I think so. You think so? Hey. Go ahead. Icyo ngibyo ariko. Nyine ajya mu bitaro ndamubura kuri yari mu bitaro. Kuri gusimbuka story. Lucas wahuye n'umukobwa wo muteye inda nyuma murakundana uhita umubura ajya mu bitaro. Ese ubwo urumva ibyo ni wowe? Ashiruze ko wajyana interview. None se sorry. Nawe uzoshyamba cyo. No, basi sorry. No. Kanawe komeza ibi. No, come on. That's sorry. Yeah, I just like nashakaga kumenya nyine utuntu dutoya nuko nyine nubaza muri mood itari nziza ugasanga nyine nawe bigutwaye nabi. I'm sorry, okay? So, njya kukubwira. Ikintu mwangira nande kubwa ngo nshaka kubwa Nese urajyana sare nta cyumba Bigira amatsiko. Okay, ni ikihe bebe? Uyu munsi nshaka ko wambara neza. Hanyuma ngewe nawe tugasohokana nakubwira ikintu cyiza. Ni ikintu kiri sweet, kiryoheye amatwi. Nyine buri musore wese icyo kintu aba cyifuza. Shirone y'amatsiko ariko. Yes, niko nashakaga kumera. Shirone y'amatsiko ariko iryo jambo. Nombwira. Tume none tujya kwambara kandi nitugera out ntuze kumbwira ngo naguri bumwe. Ugomba kunywa ukajya muri mood kurya iryo jambo riza rigaturuka mu mano rikazamuka ryamara kugera mu mutwe ukahita unsoma. Naho wagendeye barabaye bogari cyane. Ninde usiga kwita muri iyi minsi? Nawe n'imbaraga zawe buri. Imbaraga zanjye waransize. Nakoda. Ubu usigaye urya neza kubera uri imbere ya mama wawe. Ubwo ni care z'ababyeyi. Biriya ntabwo ari ibyo. Ari gabura amasomo yawe yarafashe. Uburyo wanyigishije gusirimukamo. Urabizi yuko ari we muntu wa mbere wajyanye muri shop akanyambika kandi buri muntu wese nacagaho nabonaga yuko ambwira yuko ari perfect. So nanjye buriya mu gufata ndo wa mbere nafatiyeho rero nahangeze. Ariko tugarukira. Ese ubundi koko warunkumbuye? Yeah, of course. I was missing you so much. And I mean it. How? Iyo ukumbuye umuntu nukuza umeze nta n'akamvirope, nta n'ururabyo, nta n'iki. Just nyine kuza n'umutwe. Ari burandenganya. Urabizi yuko yari imico mitirano wenda y'abazungu ariko nta kugira ngo umuntu abe yagera kuri iyo level nuko aba yarebye filime nyinshi. Lucas, ku buryo mamagana umbwira ngo ugume mu rugo ndagushaka ntugira aho ujya just nyine kuje n'umutwe. Ninzi ko nyine ari utuntu dushyashya byibuze wagiye ukiga unzaniye turi romantique ariko ntabwo ndasoza. Hari ibyo uhisha ni mu makote nabonye. Can I ask you a question, please? Question can. Yeah. Please. Go ahead. Urukundo ubundi baru majoringira muri gifts cyangwa mu bikorwa reaction. Urukundo ni ibikorwa. Yeah. Kandi reaction zitandukanye n'ibikorwa. Mapenzi ni vitendo si maneno. Yes, urabizi neza. Hanyuma ibyo wabikuye he? Okay. Can you be serious, please? About what?
ubu ntabwo noneho wari ubiseri. Okay. From when? Ubundi utari seri. Igihe cyose mbona uri seri. Ako warahindutse. Shabana yaje. Kamusigaye. Nyine ndi imbere yawe nciye bugufi ndagutakambiye pe. Kuki? Iyi ndi kubibona kuri imbere yanjye. Uwo mutima se uciye bugufi n'uwiki? Hey. Nagira ngo Kuki? Nizere kuri gukina. Wowe Lucas ntushaka gupfukama? no Joe, I'm serious. Nagira ngo usabe imbabazi aho ntigeze nitwara neza hose. Bino bintu ariko ndi kubirota. Wambaye ukantega amatwi. Yantezeho pe. Ndayagutije. Nkirengagije ibihe twagiranye mbere utarajya hanze. Ariko ubu ngubu nibwo ndimo ndabona yuko ntakabaye ntaritaye ku biguruka kandi hari ibikiri ku butaka. So rero nagira ngo nkwinginge ngusabe ntakambye. Uyu ni wo mwanya wo kugira ngo mugaragarize urukundo ngufitiye. Kandi nzi yuko utazicuza umwanya utakajeho wose n'uwuzamba. Ndagukunda. Hey. I love you so much. Hanyuma oxygen ukamukunda mu buhe buryo? Njye uri kunkunda gute? Ibyo ni ibyahise. Uvuye mu bicu uragarutse uje ku butaka wansize. No. Ni ibintu maze igihe ntekerezaho kandi bindimo atari ibintu nihingamo. Please, ndakwinginze. Nyine mbwira umugore wawe bite? Njyewe natekereje ko wagiye n'ubundi ari busanze. Ndanakwereza umuhereza amahoro ndakureka. Umuhereza amahoro. Arega nta sano tugifitanye. Gute? Isano yari hagati yanjye nawe n'umwana yaragiye. Ubu kirimo ndafokasingaho ni urukundo n'umutima wanjye. Icyo ushaka. Kandi icyo ushaka ni wowe, please. Umwana mwitewe ntabwo umushaka. Ikikuri. Ndako warabivuze ko utamukeneye. No. Never mind. Nyine. Go ahead. Ni wowe n'ibikurimo n'ibizakuvamo byose. Ndagukunda. Ni njyewe n'ibizamvamo njye wese. Wowe ukuri nuko uzamera mu gihe kiri imbere. Come please. I beg you. Ntabwo ndi kubyumva bino bintu. Ni wowe uri kunsaba imbabazi? Wemeye ko noneho njye nawe? I'm serious. Ngo ngiye kuba umugabo wa nyawe. Nizere ko utari busubire aho uvuye. Nta nubwo mbitekereza pe. Are you serious? More than serious. Oh my God. Thank you so much. Oxygen, I love you so much. Biki? Lucas. Lucas. Ntumbwire ko urimo kurota. Ni wowe ushaka kumamagaramo. Umbonyemo oxygen. Ndabivuze se. Nta n'isoni wowe. Nta n'isoni. Kuba upfukamye aha ngaha uri kumbonamo oxygen. Nagatangaye ikintu cyaba kikuzanye hano. Wayobye. Ubwo mwabutaye. Uri kumbonamo oxygen. Nyine. Kuba wankubita cyangwa reka muguhamagarire basi. Ntabwo nakubureminga pe. Kuko nkwiye n'ibirenze ibi ngibi. Ariko impamvu yarangarutse mu mutwe ni uko nahozeyo. Wahozeyo. Yani nabwo nabonye final answer yuko agize. Mukorera iki? Nyine nta nubwo akintwitiye. Rero yanyirukanye kandi bitewe n'ibyo wakoze byose.
intambara wandwaniriye please nubu ninjye nawe nta wundi muntu mu buzima bwacu pe kandi nta ntuzigera azamo please hakurya please ntabwo aribyo nari ngamije nuko mbabarira sibyo please wirira iyi nkuru niyo ya mbere muri uyu mwaka inejeje umutima kandi kuri murakoze cyane natwe twaricaye tubona yuko bikwiye kandi urukundo rwacu rugomba kugira intego ikanagerwaho so rero mama wawe ngo wawu ubanza bino biba wari ubitegereje cyane ndikubwira ngo nimba ikintu kinejeje umutima Imana iri mu ijuru ibyumve pe ariko mama nawe ntabwo byakabaye biri gutunguye kuko nimba ari umuntu akubuze neza cyane no mu gihe byabaga wenda satani ashatse gushyiramo akantu ko guca intege satani ni satani ntabwo Imana yakwanga ibyiza nk'ibi satani umuntu wanteraga imbaraga ni mama wawe thank you mom cyane pe hagati aho ngaho rero sinzi aho ko what twige nyine uko dutegura ibintu byacu oya Nitwe ikintu rero ushaka ndashaka ibirori mumbabarire pe ndashaka ibirori kandi mubigire vuba icyo muzashaka cyose nzabashyigikira ariko ubukwe bwo ndabukena ahubwo muzabukora mupange vuba nko muri kuno kwezi oya twaba twibuze Oya, ahubwo urumva? turimo kubitegura neza bo twese dufatanyije imbaraga zacu ubushobozi bwacu twembi ibintu twifuza ni uko nyine ababyeyi bishima turabizi neza yuko ikintu kijyanye n'ubukwe ari ibintu binezeza ababyeyi ku mpande zombi umubyeyi wese ava akagira yishimira nyine ko umwana we akora ubukwe cyane cyane ufite umukobwa nyine umubyeyi w'umukobwa niwe wishimira ubukwe cyane buriya ngo ni ishema kuri we hanyuma kuri mama wawe asanga ari oya se kandi gusa nyine mami natwe turishimye cyane nyine ibintu byaratugoye twaciye mu bihe bigoye ndabizi ariko finally nyine urukundo ni rwo rwa mbere urukundo ruratsinda kandi hari urukundo nyine harangwa n'ibyishimo niyo mpamvu ubona nawe unezerewe ariko na papa wanjye nawe aranezerewe cyane yari yambwiye ko nyine ari kwitegura nawe mukazahura na famiye mukaganira ushobora ibintu byiza cyane pe cyane ariko wumve ko mbyishimiye kurenza ibindi bintu byose uyu mwaka nabonemo umugisha yewe sinzi ukuntu nabikubwira ariko navuga ngo uyu mwaka niwabaye hahindutsemo ibintu byinshi yaba kuri jye yaba ku bana banjye ni uko navuga ngo ni umugisha noneho ikiyongereho sinzi navuga byinshi ariko mwumve ko nishimye ntabwo ngomba gutanga n'ituro ryishimye pe cyane ntabwo nabikubwiye mama nkunda ukuntu avuga noneho ugerageza kumwigana bikanga ariko nyine uvuga neza njye nibuka ukuntu twagize ibyo twaciyemo byinshi ukajya hanze kandi mbere twakundanaga ukaza kugaruka ariko bikaba bigeze aha ngaha mbonye yuko Imana ikora Imana ni byose iryo turo nanjye uzambwira ahubwo ukiriho contribution ruka kuntu ukunda agacupa ubwo uzayamba umwana ameze neza mu nda uyu mubyeyi yagize ikibazo
muganga yaramaranye iminsi malariya. Rero malariya ni ikintu kibi ku mwana ndetse n'umubyeyi, ariko bibaye byiza ko yaje hakiri kare, twabashije kubona ko yari malariya yari arwaye. Imiti turi bumwandikire arasabwa kuza kuyifata neza kandi akayifata yose. araza gukira rero. Araza gukira, biraza kugenda neza, ubuzima bwiwe n'ubw'umwana twasanze byose bimeze neza. Sinakubwiye yuko uzajya urara mu nzitiramibu ntiwanze. Uyu mubyeyi rero niwe ugomba kumuba hafi, ukamenya ko ibyo byose byabaye, ukamenya ko yafashe indyo yuzuye, ukamenya ko yabiraye mu nzitiramibu, kuko ubu ngubu uri gukurikirana abantu babiri, ntabwo uri gukurikirana umubyeyi wenyine, n'umwana atwite nawe bishobora kumugiraho ingaruka. Ariko nta kindi kibazo afite. Nta kindi kibazo afite, tuzakomeza tumwiteho, mujye mukomeza mugaruke kwa muganga, tubarebere ubuzima bw'umwana, ubuzima bw'umubyeyi aho bigeze. Guillaume, ushaka kurya iki se mu mpuzabitsina? Icyo kurya. Umubyeyi utwite rero aba agomba kurya, ntuzabyiteho yaba afite isesemi, yaba ari kuruka, yaba ameze gute, nubwo yarya dukeya ariko aba agomba kurya. Byibuze ku munsi agomba kunywa nka litiro imwe n'igice y'amazi, akarya imbuto, agafata n'amavitamine. Ibyo byose ndaza kubigufashamo twandikire ku buryo uze kubasha kumukurikirana. Akeneye vitamine zitwa BNF zirimo folic acid, akeneye amavitamine C, akeneye amavitamine D yo kugira ngo ubuzima bwiwe n'ubw'umwana bukomeze kugenda neza. Ikibazo rero ni kimwe, icyo akojeje mu nda muri iyi minsi ahita akigarura. Mu gihe cyose rero mwabona impinduka, yaba ari ukuruka cyane, yaba ari ukuribwa umutwe cyane, cyangwa se kuva amaraso, icyo ari cyo cyose mwabona mutegetswe guhita mugaruka kwa muganga byihutirwa tukareba. Ariko kugeza ubu nta kibazo kinini tubonyemo cyatuma umwana agira ikibazo cyangwa se umubyeyi agira ikibazo. Ubwo ni ukuvuga ngo tujye kuva mu bitaro dutahe. Mugiye kuva mu bitaro mutahe, making sure ko umurwayi yafashe imiti neza, kandi ntagire ikindi kintu afata kindi cy'imiti atabanje kubaza kwa muganga. Sheri, urashonje nawe we kwihagarara, uranashonje. Muganga rero ni ukuri murakoze, ndabashimiye cyane kandi Sheri twagenda urumva ufite kubona. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Mwiriwe abantu. Mwiriwe. Abantu mwiriwe. Mama, winjiye ute hano? Nasanze ku gipangu hafunze, nasomye cyane mbona nta muntu uri kuri. Wiha karibu. Oya n'ubundi narinje hano. Uri muri sarutu y'abantu, wagira ngo ni abantu babamo. Ahangaha ni muri wese winjira uko ubishaka. Oya munyihanganire, ntabwo ari muri ubwo buryo. Gusa narinje kureba abantu babamo hano. Ahubwo reka maze mubaze umukobwa. Kumva nduri umusirimu, kuki mutajya mubasha no kuba abasirimu mu mutwe yayo? Wowe ugeze ahantu mu rugo ntuhazi, ntuzi abantu barubamo, ntuzi abagize ute, wise winjira wiha karibu, usanzwe uba muri urwo wowe? Ni ukuvuga ngo
Oxygen ni best friend wanjye, Nenye ni best friend wanjye. best friend wawe Twari ni mukuru wawe ni inshuti yanjye. best friend. Yego. Okay. Best friend sinzi ko aba ari umugabo w'umuntu wowe uri muri lesbian muratingana Oya. wowe uri umutingana Oya, ni ukuvuga ngo nyine ni inshuti yanjye ya kera tukiri n'abana. niko bivuga. Ni inshuti yanjye nyine yo kuva na kera, Aha. ubu nyine ni inshuti yanjye kugeza na n'ubu ngubu. None uko uri hano rero Nyine niwe nari nje kureba. mwavuganye Twavuganye ariko ntabwo nyine nafashe decision yo kuza kumureba nyine kubera amasaha yagize nyine nari nabikubwiye. Ahubwo wamundebera. mba mwavuganye ayakora mu kunkoresheje amakosa turabipfa muko nubwo nta n'uhari Indi udahari. oxygen Wandebera Joli ntacyo tukavugana. wanda juru reka ndebe Hanyuma se witwa ndetse? yewe ntabwo wanamenye burenge banyita gitifu inaho hose barazi muri no quartier ubundi ukimara kuvuga ngo gitifu bahita bavuga ngo hariya hepfo muri quartier muri kera mbivuze byaba birebire gusa kera bundi nigiye umuntu wari ushinzwe kujya ubaruranuza ku murenge barazi cyane. Nina comment chez-vous niko bavuga mu gifaransa comment chez-vous. Urashaka oxygen cyangwa urashaka joli? Sorumye ko oxygen. Oxygen naho hari joli. Na joli sinzi neza ariko kuba njye mba ndi hariya umuntu uza nyine mu biro byanjye ari utuntu tw'ududokima mba ndimo mfite ndimo kugenda ndeba gake gake nyine ntabwo njya mbasha kwitegereza hano. Bo urashaka joli? Ubwo none se hari ikindi kintu waba wumva ushaka? Oya ntacyo mundebere ntacyo none ari nyine cyane. Okay. Ubwo rero wumva utuje nta kibazo avuga ni mu rugo bisanzwe sibyo? Yego. Sawa. Joli? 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 Kugira ngo igenda uko ari nka nuza kugira ngo ubundi wakovuga Joli? Joli? Joli mwana wanjye umbabarire ku byabaye byose, nkusabye imbabazi nka mama wawe, ndabizi neza ko nigeze nkubera umubyeyi mwiza ndetse na mukuru wawe sinigeze mubera umubyeyi mwiza. Kuri ibyo byose rero mwana wanjye mfashe umwanzuro wo kugusiga, si uko nkwanze, si uko nanze kuba nabikubwira turi kumwe, ariko mfashe umwanzuro wo kugendana na oxygen kubera yuko ntago numva ko naba ndi kumwe nawe ndetse nawe mu bihe bizaza kuko narahemutse pe. Ndamujyanye rero usigare amahoro mwana wanjye, nzakomeza ngusengere, nshaka ko uba umukobwa mukuru nawe wirwaneho uzamenye ubuzima. Urabeho mwana wanjye. Wajya unagatirira nzamba ko kwa nyina wa nzamba wumve ngo n'ibitanda wajya nta muntu uri hano wajya ngo bimutse pe. Ndazengurutse mbura umuntu ngiye muri kiriya cyumba wapi hari icyumba cyo noneho kirera nta n'ikintu kimwe kirimo. Sinzi ngo byagenze bite, ndibaza abantu baragenda ntibabashe no kuba banambwira ngo ngewe ngo nize bashe kuba nasinyaho yuko wenda nta muntu uhari. Ntabwo ari ibintu byumvikana niba banatwibye buse mana buse. None se Joli uvamo ubuzima? Mbona kumva nifite n'ubwoba rero. Mbwira ibyavuye se bigenze gute? Joli nawe hari n'icyumba kirera. Kirera gute? Nta kintu na kimwe kirimo. Sinzi kabisa. Oxygen se we? Akubundi mukobwa ntabwo rero watwibye? Ntabwo rero watwibye? Babibye se kandi mbona ibintu biri mu nzu.
Nonese ko ibyumba byo nta kintu na kimwe kirimo. ese ko nari nje kureba oxygene na joli hari ibindi bye Mbahubwo nyine ubwo umaze kwiba uje kureba yuko bataguketse sibyo? Siko bimeze? None ubwo bimeze bite rero? Ngiye mbwiza ukuri umbwire ngo nibyo ibi ngibi nari ngarutse gutwara n'intebe. Nimba wenda ari n'abantu muri kumwe mubwire ngo wenda twari iyi ngiyi dusigire tuzajya tuyitembereza hano wenda harimo nk'abantu nk'abashyitsi badusuye ahubwo ntabwo byumvikana ukuntu ushobora kuza aha ngaha ibintu byose bihari bikaba bibaye wenda uhageze icyumba cyera ugarutse kwiba ibindi. Koko umuntu w'umukobwa usuka nk'uko w'inzobe akiba pe ibi bintu byose urabyimvira ubifashe urabijyana bikumarira iki? ahubwo ubwo ni ibibazo njye niba nari nje kureba kandi n'inshuti zanjye nta kindi pe ahubwo reka njyewe ngende kuko ubu nyine abona kuza ntabwo bahari kandi murakoze kunyakira Imana ibahe ukunda fanta mugurire fanta ntugira ngo wowe wanakwiba wenda nubwo wakwiba wowe n'umuntu mwiza ugira telefone se telefone kandi akanyenyeri rero wowe nta nubwo wanakwiba wowe n'umuntu mwiza telefone agafanta yego ngure cyangwa mbimba se kiriya kintu cyane ko kibura kimwonda niyo ndimo kugira nta kibazo rero ushyiramo nimero yawe ibaba we rero nibyo oxygene ni umuntu mwiza utuje cyane ariko cyane cyane akagira nuza akomanye bakwita ndetse ibaba we yiho nanjye nitwa giti nizo mwiza mana buriya rero ni n'umuntu mwiza uzagaruke naho ndi reka ni satani bineye yo kuvuga ngo wenda ngo wakwe gusa umuntu w'umuzungu nkayo yakwiba andi makuru se ngwino tuberekeze tubageze no kumwira buriya ni nk'ibintu zabyigize wenda bishobora no kugira mana andi makuru ariko mana ndumva mana we hari indirimbo bajyaga baririmba n'umuririmbyi yaririmbye yewe kuvumba amashimwe y'abandi arera mu madirishya abandi batamba ubu noneho rero nanjye ugiye kuza undebera mu madirishya ndi gutamba yego ndakurungura uye uzaza ndunguruka ndi gutamba sa ndanezerewe mana we ndumva umutima wanjye wishimye ndumva nafata mikoro nkabwira isi yose ko ntwite ntabwo twitira umuntu ukunda biraryoshye reka nkubwire nana niba hari umunezero nigeze ngira ni uwo kumva Lucas we ku giti cye ambwira ngo ndagukunda wawu ambwira ngo cyakoze biraryoheye ubuzima ndimo aka kanya ndabukesha wowe ambwira ngo uri byose kuri we mu bisanzwe wagira ngo wari uharabimbwira ambwira ati kwimagine yes uzi kumva umuntu wakunze ubuzima bwawe bwose yego sha ariko se nanjye uzosengera mana yo mu ijuru we sina nabikubwira ko kwese ko ndi gutegura ubukwe yego wari wabimbwiye ubu mwiteguye ugeze kure ejo bundi twavuye kwipimisha turi kumwe tunezerewe twishimye habonye ko twite ibyo byo ni ibintu kandi nyine yaramaze kumenyera gutamba byo ni ugutamba nubwo byabanje kuzamo satani ariko ubu ndanezerewe urukundo ruratsinda iteka ryose urukundo ruratsinda haleluya ariko nana hagati aho uyu mungu yaramvunye yarakuvunye ndabyibuka reka nibyibuhire reka ubuzima bwanjye bugende neza ubu ndanezerewe ubu ikintu cya mbere kiri mu mutima wanjye no mu mutwe wanjye ni uburyo Lucas aka kanya yicara akandika ngo my love wow mu buzima mu mateka ya Lucas kumbwira ngo urukundo rwanjye ibyo bintu ndabyumva nkumva ikiro kiyongereyeho nakumva mbwiye ngo ngushire ngo gushaka kurya gake nkumva noneho itamarije inganuka yambwira ngo none se sheri ngo mbabarira umbwire ngo urumva nabo ariko nubwo turabagenzi uri kuntera ikibazo kwera uri kuntera inkuru nyene kumva zituma nipfuza
ivyo bihe kuzobibamo. Yego. Ariko ntuzangirire ishyari my Oya friend. oya Kuko kungirira ishyari ni wowe wigiriye nabi. wambwiye ngo uzocuca amaguru. Uracyabyibuka? Ndavyibuka. Ntabwo bizigira Sishobora bihinduka. kukugira ishyari sheri. Sasa rero ayiwe ndahindukira nkumva n'akana mu nda karahindukira. Ndahindukira Iyo ni ya nyuma, iyo ni mwisho niko bavuga mu Giswahili, iyo ni mwisho vuba. Ngo ngwiki? ni ukuri burya biri seriye urumva amezi ngezemo mba numva Oya ni kubera kubera wapfinishijwe baragupfinisha hanyuma nawe ugacuciramo nyene n'akabirya nagutahura. ariko ntacyo icya mbere ni uko ndishimye urukundo rwanjye rumeze neza. By the way ariko si cyatumye nkubwira ngo uze kundeba nuko nifuza kuzanyambara mu bukwe bwanjye. Kumbereye marene nuko nawe nta marene kurimo se n'ubuhe Ntawe. Ntayizi. Nta na sherifise. Nta sheri, nta mugabo, nta. Ariko ntaco. Uzaba uri mu bantu b'imbe d'honneur. Uretse ibintu by'abafiye wapi. Ahubwo naratekereje kuzagushira mu mirimo ikomeye. Uburyo kuri table y'abantu b'aba VIP. Ariko uzaba uri hafi yanjye. Ngiye guserva. Yes. Kuri table yawe. Yes. Na sheri wawe. Yes. Aho ndakwemeye. Ubukwe bwanjye buzaba burimo abantu 30. Wamaze no guhora abantu bazojamo iki ngo uri mu ijuru rito nana I'm the winner.